Africa is not a continent of problems. Not at all. Perezida Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda yahamije ko ubutegetsi bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo bufite uruhare mu mutekano wazambye mu gice cy'Uburasirazuba. Ni igitekerezo uyu mukuru w'igihugu yatanze ku wa 28 Gicurasi 2025, ubwo yatangiraga kuyobora urwego rushinzwe gukurikirana ishyirwa mu bikorwa ry'amasezerano y'amahoro, umutekano ndetse n'ubufatanye bwa RDC n'akarere yashyizweho umukono muri 2013. Byari byitezwe ko aya masezerano yashyizweho umukono n'ibihugu 13 byo muri Afurika azafasha uburasirazuba bwa RDC kubona amahoro n'umutekano vuba, ariko nyuma y'imyaka 12 ibintu byarushijeho kuba bibi. Ubu ntabwo leta ya RDC igenzura igice kinini cy'intara ya Kivu y'Amajyaruguru na Kivu y'Amajyepfo, kuko yacyambuwe n'umutwe witwaje intwaro wa M23 wubuye imirwano mu Gushyingo 2021, nyuma y'imyaka 8 abahoze ari abarwanyi bawo bahunze. Museveni yagaragaje ko ikibazo cy'umutekano muke mu burasirazuba bwa RDC cyakemuka, ariko ko mu myaka myinshi ishize cyakomeje kubaho bitewe n'uko leta itaganiriye bihagije n'Abanyekongo, ikishingikiriza cyane ubufasha buva hanze y'amahanga. Mu gihe cyose M23 yafataga uduce two mu burasirazuba bwa RDC, yibutsaga leta ndetse n'amahanga ko ishaka kujya mu biganiro bitaziguye bigamije gukemura impamvu muzi z'umutekano muke, zirimo ihohoterwa rikorerwa abavuga Ikinyarwanda, cyane cyane abo mu bwoko bw'Abatutsi. Leta ya RDC yari yarinangiye, ahubwo ifata icyemezo cyo gukorana n'imitwe yitwaje intwaro yibumbiye muri Wazalendo, ingabo zo mu muryango wa Afurika y'Amajyepfo SADC, ingabo z'u Burundi ndetse n'abacanshuro b'Abanyaburayi, gusa nabwo bakomeje gutsindwa. Amasezerano yo muri 2013 yasabaga RDC gukora impinduka zifatika mu rwego rw'umutekano, kwegereza abaturage ubuyobozi, gukora amavugurura mu nzego za leta, kwimakaza ubumwe n'ubwiyunge no kuvugurura imiyoborere, by'umwihariko mu burasirazuba. Museveni yasobanuye ko Uganda nayo yigeze kugira ikibazo nk'icyo uburasirazuba bwa RDC bufite ubu, ariko ko yagikemuye mu buryo bwiza. Yagaragaje ko afite icyizere ko na RDC izabona amahoro ibifashijwemo n'akarere.